Muraho, muraho bene data nshuti z'umusaraba abari hirya no hino ku isi ndabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ni wa mukobwa Riziki Chantal kuri iyi chano ndabahereza nimero yanjye ya telefone 0788 71 33 11. Muraho yemwe, muraho. Kubw'ibyo rero bene data nshuti z'umusaraba mbazaniye ijambo ry'Imana, umwuka w'Imana ashimye ko ariryo mbazanira rivuga ngo turimo umwenda, turimo umwenda. Iryo jambo tugiye kurirebera hamwe iboneka mu rwandiko rw'Abaroma igice cya 8 ku murongo wa 12. Turimo umwenda. Ni ijambo rivuga ngo nuko rero bene data turimo umwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Amen. Nuwo murongo wonyine. Nuko rero bene data turimo umwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Amen. Wakwibaza ngo ideni ifite Imana ni irihe? Kabandi yabahaye ubutunzi bwo mu isi, amazu, amamodoka, yebaba we, imirima, amasambu, kandi barize, kandi yabahaye uburanga bwiza. Kandi wakwibaza ngo wabonye iki? Yabahaye abagore, abandi baha abagabo, bari mu ngo batekanye, weho ni ibyago gusa. Ariko iri jambo ritubwiriye hamwe twese. Nuwaba kamba kamba yaba ari umushumba yaba pasteur iramubwiye ngo ari mu mwenda, nange uri kuri vuga turimo umwenda, ariko si wa kamera y'imibiri ngo dukurikize iby'iyi mibiri, ngo ahubwo ni deni dufite hano hejuru aha mu kirere, aha hejuru aha niho dufite Imana ideni. Bene data nshuti z'umusaraba, banza wibaze impamvu uvuka ukagenda ukakura ukabona ubaye mukuru rubatse ubaye umugore cyangwa umugabo, ingingo zawe zikicyuzuye, wambukiranya imihanda nta modoka iraca akaguru, amaso atarameneka, Imana ikurinda gutyo, uyihemba ngahe ku kwezi, uyishyura ngahe kubudasara, umwuka w'ibisazi uyobewe ahantu ba uyobewe ahantu urara, satana yewe wahushyira umusaya, niki wakoze? Ese abasarabo ubarusha iki? N'ubwiza nyaburanga niko ye turi mu mwenda, kuba batakuranda turi impumyi ngo ugende urandaswe aho impumyi, ntugira ngo ni ibyaha zakoze. Abavukanye ubuhumyi si uko bahemutse imbere y'Imana, banza bibaze ngo ufite amaso areba akaba ari mazima, wakoreye iki Imana? We yishyuye iki? Kuri iri jambo rero turimo umwenda, tugiye kuryinjiramo neza kugira ngo umuntu aze kumenya ideni afite, amenye impamvu ye ku isi, misiyo ye. Turabisoma tubisange mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 5 umurongo wa 1, haravuga ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira rurimburamo amabuye, aruteramo isina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu ariko rwera indibu. Yemwe baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize njyewe n'uruzabibu rwanjye. Kintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, niki cyatumye rwera indibu? Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data nshuti z'umusaraba, mbere yuko ninjira muri iri jambo, hari abantu benshi bakunda kumbaza ikibazo ngo kuki nigisha amagambo akomeye gusa, kuki ngenda avuga amagambo ahumuriza n'ibitangaza. Aka kantu ndagira ngo ngasobanureho nigeze kukavuga impamvu bigeze kumpugura abantu benshi.
bakajya bamugura ntago nenda akagera ku YouTube atirize kose nje natangiye kwigisha hagezwe ibitangaza inyigisho zihumuriza nyigisho rwose ziryoherera amatwi barambira tubona uzabaho gute nutavuga ibitangaza urumva uzabahute bakajya banyita amazina atandukanye igishega bibiki byose mu mabiro nabandi bakozi b'Imana bagenzi banje aho nkandagiye bamugura nza kwibaza atari ko abantu bose siko banyanga banyereka n'imirongo mu mabibiri ati jambo ry'Imana rirabwira uravuga ngo mubwire abantu banje ibyururutse imitima eh nuko none riziki ngewe mbabwira nabi ariko ibyo soma byanditswe muri bibiliya simvuga ibyanjye baramugura nza guhugurika nigira inama koko eh nange yo guhugurika nuko riziki rero imwe bantumira gikondo sejemo ndabyibuka icyo gihe nagezeyo nihakwigisha ibitangaza dore ko afite n'ubuhamya hari ibyiciro by'ubuhamya buryoshye hari abagezaho fuka uburyo Imana yandwandiye mu basilamu ngabatsinda Nyamirambo havuga ko natutse n'umwe Imana Muhammad teraniro rirafashwa mvuga n'agace ka kabote kadirake nzabibabwira kuri icano yanjye hari byishimo mbabikiye bene data shuti z'umusaraba nuko ubwo noneho birangiye teraniro ryafashijwe n'ubuhamya babumva imbaraga z'Imana ngirame ijambo rero ry'ibyururutse imitima nihakuyururutse kwajyaga bambwira ngo mubwire abantu banje ibyururutse imitima ngo nirurutse imitima hari naho najyaga kubwiriza pasteur akambwira ati rwose wihangane wigishe ku maturo icyacumi n'ibindi mbese ariko wururutse n'imitima ariko mbabaze bene data abankurikiye hirya no hino ku isi basaba kururutse imitima ninjye wayimanitse hari uruhare nabigizemo reke njye nkora ibyo data ashaka kuruta uko mwebwe musaba ibyo mushaka nuko rero nihakururutse ya mitima mbasomera akajambo ko muri Yesaya numva bambe muri Zaburi ya 12 ari ijambo rivuga ngo kubwo kunyagwa kumunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima kumukene nonaha ndahagurutse ngiye gushyira mu mahoro uwo bacurira inkoni ye dore ijambo ngo ryinjiremo burya kwigisha ibitangaza biroroha yo ti kubwo kunyagwa kumunyamubabaro nukira mukuntu banyazwe yo mubabaro benshi bafite abanyazwa abagabo abanyazwa ibyo bari batunze amabutike yabo kubwo gusuza umutima kumukene ndabyinjiramo ti nonaha tibwira mugenzi wawe ngo ni nonaha ntabwo arejo abantu mbarema imbese ihumure ry'uwo munsi teraniro rirakaba hanuzi bajya mu mwuka yewe mbona ibintu byakomeye narangije kubwiriza umuntu ajya mu mwuka arahanura sinari nzi ko Imana ishyeshyenga ihumuriza iteraniro nangira urumva yaranshimiye ariko ngo birangire mu gutaha ya nagakenzi impamvu abantu birirwa mu nyigisho z'ibitangaza abantu bakajya baza abagore atirize ati nafashijwe ngabona umugore aje ari kurira ati Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana bambaye amafaranga bamfunda amafaranga nibwo bwa mbere kuva nabaho narimbwirije abantu bakamba amafaranga bajya kutwakira ngo dusoze iteraniro pasiteri tubundi wabagaye icyo gihe bamerekesheje mbona bampaye agafaranga rwose natashye nihugura ndavuga nti ntago nzongera kwitera umwaka cya bintu uburyo Imana irabishyigikiye bwari bucyari kuwa kane njya kwa gatanu kubwiriza Kacyiru naho nihakururutse imitima boshye ari njye wayimanitse nuko naho ndahumuriza iteraniro riraka ryashoje abantu bampa ku gafaranga nuko naho bamerekeza neza ngeze Nyabugogo mpaha akaboga akanyama ndatetse ndariye ndahaze ngo sengere kuryama numva meze nk'igicucu numva nta bwenge namba mfite no kubwira Imana ngo indinde muri iryo joro birananira burya nubona umenye gusenga uzajya ubishimira Imana hari ababigerageza bikanga n'umwuka w'Imana ushobaza umuntu
buriya nukuri ikintu cyose mukora imana yo yabyemeye birakunda yemwe namwe ndaya musambana n'umana iba yashatse ko wemera kusayisha yabishatse yagufatiraho mbariko nuko gusambana nkibikundi ariko imana itanga umudendezo ishuro nyinshi umuntu agakora ibyo ashaka kuko nanone ziko imbere hari urubanza ibi ngibi by'abasore bihindura abakobwa nabonye hani Kigali za Nyamirambo abasore bari kwambara utujipo hari agasore twaciyeho kambaye igitenge na karibaya nuko baragahamagara numva undi aragahamagaye nguraho Shantana ko nguraho Shata ngo karame ayiga mana we yacumuje abagabo beshi sinabyinjiramo bene data nuko nibyo byose wikora yabishatse ntiwabyemera umwuka uhumeka mu mazuru yawe uguhaye ibishatse wakuvamo ibyo byose byahugotomera nk'amazi byaburuka jya muri bomboni ntinemere kupfa ukajya gufata umwuka uhashye ukawishyura ukamenya agaciro k'umwuka tagira ngabarwaye bawuhaha niko bakoze ibyaha bose nuko maze kurya ngo senge birananira nibaza icyaha nakoze numva imbere y'Imana n'umuntu utagira ubwenge numva meze nk'umuntu wasambanye hari cyangwa uwisha abantu nibaza icyaha nakoze biranyobera nigira inama yo gufata amasengesho y'imisitatu ndyama ndasetse ariko bucya nayatangiye narangije umunsi wa gatatu nari nambaye ishati ubona umugabo wambaye ikanzu yaraje kumfata ishingo mu ijosi nta mbaraga yashyizemo ariko yafashe ishingo numva ndi kubura umwuka arambaza ngo mbwira uwaguhaye uburenganzira bwo kugabura imitobe nimbabarira mwami asa nundekuye arongera arafata mu ijosi bwa kabiri arongera arambwira ngo mbwira uwaguhaye uburenganzira bwo kugabura imitobe nanjye ntimbabarira mwami asa nurekuyemo gato arongera arafata none numva ngiye guhera umwuka ngiye gupfa neza kandi mu bigaragara yamfataga buhoro pe ntambaraga namba nuko ariko nuko yafataga mu ijosi arambwira ngo mbwira uwaguhaye uburenganzira bwo kugabura imitobe nanjye ntimbabarira mwami arambwira arandekura arambwira ngo Eliya yarankoreye n'ubu turi kumwe mu ijuru namuhembye ubugingo buhoraho ariko arambwira ijambo rikomeye arambwira ngo hari ibikona nashimye ko hari ibikona bimufasha umurimo bimugemurira inyama n'imitsima arambaza ngo mbese mwana wanjye ibyo bikona byabonye ubugingo nanjye ntihoya irambwira ngo mu murimo wanjye nashimye ko injiramo ibikona ngo bize bifashe bayiri y'umurimo ariko nta bugingo biteze bene data shuti z'umusaraba hari abantu bari mu itorero hari abantu bari kuvuga Yesu hari abo bita abashumba n'abapasiteri ariko ari nk'ibisiga hari abakirisitu banitanga ndetse isengero zikubakwa bakitanga mu bikoresho by'amakorari bikaboneka ariko ari ibisiga Imana yemeye ko byinjira mu nsengero bidateze ubugingo bije gufasha abaheri y'umurimo ngo umurimo ugende neza wewe uri kunyumva Uwiteka gushyigikire Imana yera yo mu ijuru nizemere ko ubigikona gifasha abaheri y'umurimo ahubwo uzabe Eliya bagufasha umurimo nigarukire iri jambo ryavuze ngo ndu muzabibu ijambo ryavuze ngo ibyerekeranye n'urutoki mucyo muri Yesaya igice cya gatanu murongo wa mbere kugeza ku wa kane ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'urusabibu rwe umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka ararutabirira rurimburamo amabuye aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane arwubakamo inzu y'amatafari ndende acukuramo urwina nuko yiringira ko ruzera inzabibu ariko rwera indibu yemwe baturage b'i Yerusalemu mwe namwe bagabo b'i Buyuda nimudukize njye n'uruzabibu rwanjye ikintu nari ngwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe ko nari niringiye ko ruzera inzabibu niki cyatumye rwera indibu mwakire neza ijambo ry'Imana bene data shuti z'umusaraba ijambo ryavuze ngo reka ndirimbire n'Imana iri kuririmbira urutoki
ngira indirimbo y'uruzabirwe ngo umukunzi wanjye arafite isina y'umusabibu y'ubwoko bwiza cyane uwo mukunzi ni Kristo data w'umwera wa mwijuru yaririmbye indirimbo avuga ati umukunzi wanjye yarafite isina y'umusabibu y'ubwoko bwiza cyane iyo sina ngo arayizana ayitera mu murima urumbuka Imana igutoranye yabonye urubwoko bwiza. Imana yagutoranyije muri bene wanyu. Igutoranya mu miryango ku misozi ahutuye ibona urubwoko bwiza nubwo abantu bagusuzugura mu Kristo mwene data. Imana yabona guri umuntu mwiza. Ngizana mu murimo urumbuka ikuzana mu itorero ariko bene data muzabaze rwa rugendo rw'abakatolike twakoraga rugikibeho namaguru. Aba pantekote turukoze muri iki gihe bamwe bagaturuka ikigali nabandi hehe hose ntara ziki gihugu twende twameje guhura nanone gikongoro nubwo tutagikibeho mwizina rya Yesu aricyo kitujyanye tugiye gusenga tukagenda dufite uriya mutima wo gusenga ngimana idutabarira ubugingo ibabarira abari mwisi yose ndababwiza ukuri bene data ukuntu dufite umurimo urumbuka Bamwe twava ikigali twagera imuhanga bamwe batangiye kubatizwa mu mwuka wera. Twajya kugera ibutare bamwe Imana yabaha promotion yo kuguruka. Bazajya kugerayo bamwe baragejejweyo n'umwuka w'Imana. Umurima wacu urarumbuka. Kuvugana n'Imana ntibigombera umunsi wose ubwo beshi bazi ko Imana itakivuga. Ariko Imana iyo kandi iravuga inarakora. Yego sivuga buri munsi ngo bamwe babitekereza buri kanya. Ariko ibishatsi ivuga ari ngombwa kandi kavuga ibikwiriye. Ntago ari bimwe by'abahanuzi birirwa bavuga buri kanya Imana iravuga nuko yavuze ngo izana mu murimo urumbuka mu gakeza aho abantu buzura umwuka bagahanura aho abantu umwuka w'Imana barondora mibibi bakashobora kuba bagira umusaruro ngo arayitabirira aratabira iyo mubona abigisha babanyura imbere abapasiteri abashumba bavuga butumwa abahanuzi makora araririmba abahanzi urya Imana ibiri gutabira kugira ngo utazagira icyo witwaza kandi twebwe impamvu tutisiga no kwitukuza ibyo byose tukagira isura karemano bene data ntago twitukuza kuko kwitukuza ni cyaka isarimbura abantu ndababwiza ukuri ubikora wese umuntu wese wisiga amavuta tukuza ntazabura kurimbuka kuko iyo sura uriyangiza ubwiza bw'Imana nuko kagi bya hari ugusambana gusa nibindi byose bibishoreye abo nabo bazabura ubwami bw'Imana nuko iziki rero aha ngaho ndacyakomeza kwebwe ntago tugendera mu mayirwe ya nyuma duhagaze ku ijambo rivuga ngabashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacokora yukora ibyiza n'ukuri bikuzanira gasura kazima ku bantu banzi muranzi neza riziki ukuntu nasaga mbere ndetse mva muri puberi nari meze nk'agakecuru nari narapfapfanye ariko ubwiza bw'Imana bwanjeho nanjye mbona Imana irampinduye ukundi kundi irankarabya mvuye muri puberi ko bugenda bucya mbona riziki mpinduka nta kintu nakoresheje bitagombereye n'amavuta kuko Imana y'ubwayo yarambwiye ngo ari cyo nkoze ku ruhu rwawe ku mubiri wawe Nanubu kandi ntirarangiza iracyakora imirimo Imana ihimbazwe nuko irimburamo amabuye mwabagabo mwe Imana yabarimbuye hamabuye abagabo ba Kristo abagabo basenga babanyamwuka abeshi banywa gakatabi ntako bakimwe abandi banywa gakacupa ka mitsingi ntako mukimwe ngira ngo bamwe nuwagwereza icupa rya mitsingi ngo rigerane ku muhanda uri pasiteri cyangwa mwari mu mudugudu ntiwabishobora uri umuvuga butumwa muzima Urigerane muri Nyabugogo urigerane Uganda ikampara uri umuntu ukijijwe neza wavuga tabamboranira icupa batekereza ngo ikiryawe siki kandi ntanzoga irimo umukristo ukijijwe nta wagutuma pridase ngo ushobore kuyizana nuko twikomereze kubw'icyo kintu Imana yo mwijuru Imana ishobora byose yumva gusenga kwabera irimbura mamabuye Imaze kurimbura mamabuye ya mana yera ngurwo rutoki ahasigaye icukura mu rwina
ngo yarucukuye yizeye ko agiye kubona yabanje yubakama inzu y'amatafari ndende kubakama inzu y'amatafari ndende bishatse kuvuga ngo yadusumbishije abandi twaramenyekanye idusumbisha abandi gute uzacungwe abarokore twajyaga tugenda mu nzira tugiye gusenga bamwe bagiye no mu butayu tugahura n'abasinzi n'abapagani bakadusuza ariko buriya muradusengera ariko sindabona umusilamu basabye gusenga kandi basenga gatanu ku munsi sindabona abagikiba bavuga ati natwe mudusengere twebwe ariko twebweho hano hanze badufitiye icyizere ijana ku ijana ko duhura n'Imana sa Imana nyama nariyo mpamvu badusaba kubasengera inzu y'amatafari ndende ko ari basha kuva Kigali ikagi cyangwa ugu muri abo bagiyeyo nta numwe ugira icyo apfara n'abanyacangugu cyangwa se abanyagisenyi bagikibungo bapfa ko barabandikiye ati tuzabasura bene data inzu y'amatafari ndende bene data yemwe bagabo b'i Yerusalemu bapasiteri n'abashumba ntacyo muzireguza bavuga butumwa ntacyo bahanuzi Imana igezaho gutanga abagabo nimudukize kintu nari nkwiriye gukorera rutoki rwanjye nasize ni ikihe ko nari niringiye ko ruzera inzabibu ni ukuri kose yemwe we ibitoki bikaboneka kwa muganga mukakora imirimo myiza mu nzu z'imbohe mukerekana abantu bakihana indaya zigakizwa ko nari nzi ko mutazambura abantu nari nzi ko mutazafata inguzanyo ngo mube babihemu nari nzi ko ingo zitazasenyuka none ubimanza myinshi mu nkiko n'izabadevorushije rwose koko ikintu nari nkuriye nibagiwe ni ikihe niki gitumye abagore batanyurwa n'abagabo koko bakahitamo kubasambana bo bararika ubutunzi bw'isi butagira nyirabwo agata umugabo ngo numukene ngo si byo sezerano rye umugore umugabo agata umugore ati ntago dukwiranye kubera ko Imana yamuhaye akazi keza iki umurengwe ni ubabujije Imana ni ubabujije ubwami bw'Imana nikoye mwibuke Imana ibwira abisiraheli mu gutegeka kwa kabiri mu bice 8 iravuga ngo muramenye ntimuzibagirwe ntuzibagirwe uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa ntuzibagirwe munyarwanda murundi mutanzania mukongomani ntuzibagirwe munyafrika munyakenya munyafrika yepfo ntuzibagirwe munyamerika munyaburayi yewe nawe uwo muri Aziya ntuzibagirwe uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ikakujyana muri cya gihugu mu Kanani kagucisha mu butayu burushaho gukomera nukuri ubwo maze kubaka amazu ntiwibeshye ngo nubwenge bwisho ufite harabakurusha gukora batigeze bagondagonda n'ikiraro ariko ukaburi muri etage kaba mu ma etage uramenye ukabuhinga weza ntuzagire ngo nukuzi gufumbira nukuzi guhinga neza harabafumbiye mu buryo bwose ariko biranga birarumba udusimba turabirya bene data ni mwihane turi mu mwenda niba ari kintu gitera ubwoba ideni rirahangayikisha ari gutera guca mu nzira utateguye iyo banki ivuze ngo ije kwishyuza umuntu ije guteza ibyawe cyamunara nyiri gutezerezwa cyamunara aho yaba ari umugabo nta biryo warya ngo bikuryohere ntago umugore nubwo yasasute ntiwaryama ngo ususurukirwe unezerwe kandi uzineza ko bazaza kugutezereza ibyawe ntago urahangayika ideni rituma ushaka iyindi nzira none kwimanije ije kubaranwa namwe bene data muri ishuriki kabayiza imihigo mugiye kongera guhiga indi bitagishobotse niba utarahiguye utarabaye umwizerwa mu mihigo ya mbere uzaba umwizerwa mu mihigo ya kabiri tugiye gusenga ariko buri wese yibaze ngo nta deni ifite y'Imana mwabagore mwe muri kugise banza wibaze urwaje umwana mu bitaro ntacyo wahise ibaze urugo rwawe rusenyutse imiryango yaguhagurukiye banza wibaze ubwira Imana turamutse undengeye abishyuri wa mabanke credit Imana ikabishyura za credit mu mabanke ibuka imihigo wahise kabone ibyawe ntibigiye buriya ugeze hehe uhigura abi Imana yakuye mu buhungiro mukaga namakuba bari kureba intumbi mugeze muri guhigura muhembye Imana iki icyo muyituye ni ikihe nuko reka dusenge uwumva wese aho yatakaje ahigurira Imana agerageze gushyira mu bikorwa kuko turi mu mwenda mwishyura amadeni.
mana yera imana iteye ubwoba yo guhindirwa umushyitsi turimo ideni ritari ry'umurenge umurenge saku amabanki runaka turimo umwenda wo mwishuru kuko ari byinshi twakwemereye hari abemeye ko unubashyingira bazagukorera hari abagusabye amazungu bakuye mu bukode hari abagusabye ibyo kurya ngo nubagabura bakarya bagahaga hari abagusabye ngo nubakura ku bisasiro cy'uburwayi mu mibabaro mu kaga mwami bazagukorera ariko abeshi baradamaraye baribagiwe ndakwinginze ngo ugaruke kubitekerezo kubwo ijambo ryawe ryiza ubahe kwicisha bugufi bihane basaba imbabazi bareke ibibi bagenderagamo bihane kandi bagaragaze gushyira mu bikorwa ibyo bakubwiye kuko tuzi neza ko Imana ari itanga amasezerano niko n'abantu barayatanga mu makuba cyane cyane abeshi niho baguha amasezerano shoboza abantu bose kwezwa no gutunganya kugira ngo ubwo uzagaruka uje kureba buri wese batazakorwa n'isoni bakabura icyo bavugira imbere y'ubwiza bwawe urakoze kubyumvishije kandi abarwayi muri twe bwubakize abari mu kaga n'amakuba ubatabara abashonje ubagaburire buri wese ahari mu rwe ruhande haba no muri gereza mu bitaro muri materineti mungo Yesu uhanyure ukora igikwiriye hirya no hino ku isi abantu babona uko kwiza kuwiteka urakoze kubyumvishe ni mu izina rya Kristo Yesu amen.